Barabajyanye bamwinjira nyine ikami naho mwinjiye. Yego. Mubona se hameze hate? Ni gereza? Nta kinini navuga kuri kami. Icyo nakubwira ni uko ngira ngo kuva isi yabaho hagomba kuba ariho hantu habi habaho ku isi. Simpamya ko hari ahandi hantu hameze nk'ikami ku isi. Sinashobora kuvuga ibintu byose nabonye ikami n'ibyambayeho. Ubwo si mu murenge wa Kinyinya? Ndumva ari mu murenge karere wa ka Kinyinya. Gasabo. Exactly. Noneho se mwigeze mwisanga muri mwenyine ko mwari batatu, cyangwa hari n'abandi bari baryo nabo? Aho icyo nakubwira ni uko ntawe ubana n'undi, buri wese aba ukwe. Ariko abantu bo nk'iyo bajya kuri toilette kumena imyanda mu gitondo uba ubyumva. So ibintu by'ikami rero ntacyo nabivugaho gikomeye. Cyakora kubirezima mu magambo nk'atatu, nakubwira ko nabayeho mfunze umunyururu ku birenge, amaguru amanikiye hejuru ku cyuma gifunze n'iminyururu n'ingufuri, mfunze n'amapingu igihe cyose namaze ikami. Wamaze igihe kingana iki? Ikami nahamaze umwaka n'igice. Donc umunyururu ku birenge ariko amaguru amanitse hejuru ku cyuma afunze n'ingufuri. Ikindi nakubwira ni uko ariko nayo amapingu ahoraho. Ahoraho. Bamwe mwajyanye ubwo muri kumwe cyangwa Ntabwo ndi kukubwira nti nta muntu ubana n'undi. Ntawe Agnes. ubana, mwerukana icyo gihe. Duherukana icyo gihe. Cyakora twaje guhura nyuma, nabyo ndabigarukaho. Ikindi nakubwira, ikami naguye muri koma inshuro eshatu. Ikami donc ikindi gikomeye navuga ni uko igihe cyageze ngerageza ntekereza kwiyahura, nabwo byabayeho nk'inshuro eshatu. Cyakora kubera ko ngenda umukristu, ndasenga, nemera Imana, nemera ko kwiyahura kiri mu byaha bikomeye, kubera ko uburyo bwo kucyicuza ntibushoboka. Kwiyahura byarananiye, ariko nibwo buryo nabonaga bworoshye cyane bwagabanya nibura ku mubabaro. Imyenda se wagiye wambaye ubwo uracyayambaye cyangwa bakuzanira iyo guhindura? Anye, uri kuvuga ku by'imyenda koko? Ubwo urumva iby'imyenda mbitekereza, ndakubwira ko banyogoshe rimwe mu mezi 6, nogaga rimwe mu kwezi, nabwo bishobotse, hari n'igihe bitashobokaga. Ariko nkubwira ko naguye muri koma inshuro eshatu. Hariya abantu bariyahura barashize, abantu bariyahura bagapfa. Ubwo buzima kandi nibwo buryo mbona bworoshye bwagufasha kurangiza ibyo bibazo. Ndagira ngo nkubwire ko nature y'ubu butegetsi kuyumva biragoye.